Ndirimbo twumva. None dore umwaka urashize. Umuki? Umwaka. Ni umwaka. None dore umwaka urashize. Urashize. None dore umwaka urashize. Ngaho. None dore umwaka urashize. Wowe turusha turebe. None dore umwaka urashize. None dore umwaka urashize kandi ubundi uratashye twongere twishime Tunezerwe dushimire Imana Nyagasani. ikiduhagaritse Numu diaspora ariko utagira amafaranga. Utagira amafaranga. Gaye ko ndi mu diaspora Umunyeshuri. baguhaye miliyoni wayikoresha iki? Ntago naburi icyo nyamarisha abantu. yamwise mutangana munganza ni amwezi zakuvugira imivugo imvano yo kubaho uragaho rigorora yewe karori nkunda nshuti yanjye y'amagara twagendanye amahanga na n'ubu tukiri kumwe dusubiza amaso inyuma twibuke n'abimuhira Nta myaka 18 mfite. Nyose tujye mu bitekerezo bya Yesu umuntu w'umugabo. Mbyaye kangahe? Se umugabo n'uwabyaye rega. Umugabo so unose wavuze ngo umugabo nuhagara ku ijambo rye. Ubwo se uramucagaze ku ijambo ryawe ubwo uri umugabo. Nese nkawe ntuhaga umvaze. Uri umuntu w'umugabo. Buretse uri umuntu w'umugabo. Njewe se ndi umuntu w'umugabo rwose. Ubyaye kangahe rero? Kuba umugabo so Ni iki kigaragaza ko uri umugabo se? Ni kigaragaza ko uri umugabo kuko mvuga ijambo rya nyangari hagararaho. Yamaye nka yapanangira cyiza. Ariko umugabo wahanga muri Serenite witwa Damascene yubaka ibintu sinzi ukuntu ajya byubaka. Ipanangi icitse nafatiye da. uri mwiza uri igitego uri mwiza uri igitego ubwitonzi n'ubwaneza nibyo bikuranga. Thank you. Ntabwo byarangira ntamuhaye Noheli. Thank you. Genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Inzozi zibaye impamo miliyoni 2 gusa wagura ikibanza mu Rwanda miliyoni 25 wubakirwa inzu yuzuye ufite inzu cyangwa ubutaka ugurisha gana Marshal Real Estate nona. Wihangayika habonetse muganga gakondo ukoresha imiti iva mu bimera. Muganga gufasha mu ndwara zikurikira. Waba warabaswe n'ingaruka zo kwikinisha, niba kandi mu mabanga y'abashakanye bitagenda neza, ngwino tugufashe kubivuza indwara zikurikira harimo umwijima, impyiko, amibe, igifu, umutwe, prostate, imitsi ndetse no kubyimba. Namwe turabafasha. Akarusho kandi kubivuza indwara zirimo nk'amarozi, abatugezeho baratwirahira. Mahanga namwe nihangayika kuko imiti yacu ibageraho byoroshye. Dukorana na DHL tukabagezaho imiti mu gihe gito. Bindi bisobanuro waduhamagara cyangwa ukatwandikira kuri nimero uri kubona kuri screen yawe. Reka risere ko umeze neza cyane aho uri hose udukurikira umunsi ku munsi n'urugendo online TV ndetse no kuri Inside Rwanda Media ushaka kudusangaho. Nitwa Sam Gakire, ndakwifuriza Noheli nziza, ndanakwifuriza umwaka mushya muhire. Nimba aribo bwa mbere winjiye muri uyu muryango, urasiga ukoze subscribe kugira ngo ubashe nawe kujya ubana natwe mu biganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Nkuko bisanzwe nta handi wabikura, nta handi wabisanga. Dusanzwe tubaha Noheli, dusanzwe tubaha Bonani. Ni ibitaramo bihuza abana. Hari aburi kubona kuri kamera, hari n'abandi ndetse bari inyuma bose uraza kubona ko uyu munsi turakora
bya bitaramo byo guhuza za mpano mwakunze bari abana ariko barakuze uyu munsi mwese mwagiye mumpamagara abandi mukanyandikira ukambira ngo uzongere uduhurize babana uzongere uduhurize za mpano nabazanye rero nibo tugiye kuganira nibo tugiye kuba turi kumwe uraza kwenjoyinga byinshi cyane ni igitaramo cyangwa se tubyite ko ari ikiganiro ariko kiraba gikubiyemo uburyo burimo entertainment. Anje njiramo hano ze wicare yego tugiye kuganira Gasogi umeze neza? Meze neza cyane tu. Hirya hari Gasogi ngira ngo mwamubonye ariko reka nze nkwereke kugira ngo ibintu bize kugenda neza cyane. Gasogi Yo umeze fresh cyane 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 cyane. Gasogi bandusuza abantu bari bamaze igihe kinini batakubona ntabwo Gasogi yarari mu Rwanda no mu diaspora. Diaspora no mu diaspora ariko utagira amafaranga. Utagira amafaranga. Gaye ko ndo mu diaspora umunyeshuri. Nago wadukandira akanyenyeri mu diaspora. Ampaye na amadolari wazanye. Shuri kwishuri se ko badahemba. Amadolari wazanye rero raho ho bwenge make rwose. Ndenge ushaka ku mafaranga. Tuguhangahe. Ayubona nyina ayifite. Ayo mfite. Sikuru umwana amafaranga wayo marisha iki? Ubusa na buri Kenya marisha. Nese nkuba guhaye miliyoni wayikoresha iki? Nago na buri Kenya marisha abantu. Shana wagura amandazi gusa sebyo? Nese papa we nta kintu wamumarira. Namutamo ubundi ufite kibazo. Namutamo. Nyabonye nayaguha ariko mu minsi iri imbere uzaze kundanza nabaye miliyoneri. Ego miliyoneri we. None se wari umeze ute? Nayimeze neza. Uranyibuka? Nago mwibuka. Nari mbizi. Nago nese uzige ikiganiro cyanyuma twakoranye n'iki? Nana kimwe ngiye niyo. So ubwo wari urwaye ikira? Nagenze. Ishuri ryaragukonjesheje? Yarankonjesheje. Ugama kangahe? Bayi microphone ariko jura mushyiraho. Bimushyiraho ko nawe abantu bamwumve cyane. Gasogi umaze kwibwira abantu rero ubundi tugiye gusuhuza abantu gutya twese. Harya ubu turi mu gitondo? Turi saa 6 saa 10 saa 8 hafi aho. Muraho neza abanyarwanda kaza amazina yanjye Nikishimwe Pacifique kandi umwana wo mu diaspora wagiriwe neza n'Imana. Nkaba mbisufuriza umwaka mushya muhire na Noheli nziza. Okay. Bwenge. Muraho neza bakunzi banjye n'abakunzi ba Urugendo Online TV. Ndabakunda kandi ndababwira yuko nyine mwishimye mugere n'umwaka mushya muhire munihana ibyaha uriya mwaka uze umva mutangire neza mwihanye ibyaha na Noheli nziza. Muraho neza abakunzi b'Urugendo Online TV. Amazina yanjye nitwa Ntakirutimana Iberjan. Ndabifuriza umwaka mushya muhire na Noheli nziza. Murakoze muraho neza bakunzi bacu. Bakunzi mukunda kudukurikirana cyane ku Rugendo Online TV. Amazina yanjye nitwa Ntakirutimana Angelique. Mukomeze kugira umwaka mushya muhire. Muravukana? Turavukana. Wowe nugukurikira? Abantu bibuke neza iyi famille ntiyabanyamuziki. Habanza umuntu bita Diane. Ntago hari Diane yarakuza asigaye ari umunyabiraka ubu ngubu yagiye kuririmba Nyamagabe. Hari Jimmy Mulisa nawe afite concert yagiyemo ariko nabo ndumva ku yindi nshuro tuzahura muzababona ndetse abana bose barakuze. Ibaze Dani nawe yari suppose kuba ari hano ariko ntawo hari. Aba rero bavugana ari bita Jana. Ngivi nasigaye akora muraje mu birebe mu kanya kuri gitari. Yego. Mukomeze kugira umwaka mushya muhire ndetse na Noheli nziza. Okay. Mumeze mutese umwaka mucyagara kuri buri mwese nyine kuri Urugendo Online TV murabizi ndikane Fabrice intwari y'abanyarwanda nyine murabizi nyine mwebwe mujye mukurikira urugendo ibindi muzajya mubyibonera murakoze cyane. Tugiye gutangira ikiganiro ariko kubera ko turi kuvuga ngo
turi gusoza umwaka harimo gushima Imana. Noneho hirya yo gushima Imana harimo ko tugiye no kwiragiza Imana mu mwaka tugiye kwinjiramo 2026. Tugomba gutangira ikiganiro rero dusenga. Tugiye gutangira ikiganiro dusenga. Mwese hari umuntu utazi gusenga? Uturutse hari ugera hano kuko ngiye guhita umuntu wari we wese ndi buhe mikoro ubwo ni urabugiye gusenga. Hari umuntu utazi gusenga muri mwe? Utazi gusenga namanike agatoki hejuru. Ndi umuntu utazi gusenga. Ugiye turagiza Imana ikiganiro kigende neza. Mana nziza, Mana dusenga yasha byose, turagushima ko wanye natwe no munsi kandi Mana ukomeze uturinde, kandi turagushima ko twabyutse amahoro tukanaryama amahoro. Mana ukomeze uturinde, kino kiganiro kigende neza, dutangire umwaka neza, Noheli nziza, kandi Mana uriya mwaka uzawuturindemo, tuzakoremo ibintu byiza. Mana uturinde kino kiganiro, kandi Mana ukomeze kudushyigikira muri iki kiganiro. Mana urakoze kuba wumvishije ibyo tugusabye. Mana turagusabye kandi turagushimye kuba uri hano, ukomeze uri hano, dushyire amaraso Mana, kandi Mana turagushimye kuba waturinze tukabyuka neza mu izina rya Yesu Kristo, kandi Mana tubigusabye twizeye. Amen. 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 Imana iri hano. Hari umuntu utari kuyumva se? Noneho rero iyo tumaze gusenga tukinjirira mu karirimbo ko kuhimbaza Imana. Imbaraga korasi, imbaraga karirimbo. Oya bareke muyifata aho ngaho ubwo ni muraza kudufasha kuri. Teraga korasi bose bazi. Agakorasi. Yifatiraho iyo ntare. Hari akaririmbo kavuga ngo ese n'umwana muto uzi gusenga Imana, ntabwo azagira ubwoba, azafashwa no gusenga. Ako kantu Jano, indirimbo ivuze ngo iki? Fata mikrofone neza. Ndetse n'umwana muto uzi gusenga ntabwo azagira ubwoba, azafashwa n'iki? No gusenga. No gusenga. Okay, mujye musenga Imana rero. Abantu bose badukurikiye murabizi yo twahoye gutya bari ikintu bita vibe. Jano ntago mwari mumuza acuranga. Baguhe gitari. Uyu niwe muto, habanza Diane, hagakurikiraho Jimmy, Mulisa hagakurikiraho Ange, nakaza ari bugufatire aho hafi jya haruguru ye mugurane kugira ubone ukuntu mufatira fresh. Washyire ku munwa ntari bihanda. Musanga mabundu chimishwa n'impuhwe zawe, umbwiza ukuri kose, amezi 9 ni menshi, ngeze n'imusozi kandi narakugoye bikomeye, cyane nashira impumu, uhumure dore ndabivuze, yamwise mutangana, munganza niyo mwezi, nzakuvugira imivugo, imvano yo kubaho, uragaho rigorora.
ugira icyiza wowe wambereye umukamyi ukankamira idateka rugori gahori leta umurage w'umubyeyi zawukomeza iteka uzantere gutunga uzandinde gutongana yankwise mutangana munganze niyo mwezi nza kuvugira imivugo amvano yo kubaho uragahora igorora ibihe byose uzagarirwa n'amigambi ikamba rigukwiriye yankwise mutangana munganza niyo mwezi nza kuvugira imivugo imvano yo kubaho uragahora igorora uragahora igorora. Ndikumva usigaye wabizi ndikumva njye narumiwe buriya narumiwe pe narumiwe cyane njye by'iki gihe nk'ubwo wisaye gucuranga gitari ko Fabri nanjye ngutemo se ngaho se ngutemo banzune njye na banzune babura n'akanuma enda gukopeja ahubwo Nguwiteka Imana muremye wese n'ijoro yangiriye neza sinzi uko nabivuga nanjye nzibera mu marembo nzamutekereza simutana Fabrice kuririmba twagiye kwa Gasogi mureze microphone kandi bagiye muri korali usigaye muri korali uririmba ijwi rya kangahe mundimba baze uburi nyuma ku murongo Gaso twagiye makora ibitangaza twe tugatangara we ntajya atangara kuko ari we gitangaza makora ibitangaza twe tugatangara we ntajya atangara kuko ari we gitangaza indirimbo z'ukuntu nyakunda indi ukora ibitangaza se cyane Yesu pe oya urabeshye ubwenge umeze neza muri aba bantu hari umuntu utazi ariko aba ntabwo wari ubazi ntabwo ujya ubona bari gutwika se ko batwika ndababona urababona abo bagabo se bo urabazi wowe ninde se yanze ko nyibwira uyu we ninde se Fabrice uramuzi ako ntago muzi none se Fabrice wamubonye yahindutseho iki yarakuze niki cyagutunguye ukimubona siko namuyobeye nkabaza abantu ubaza abantu uti Fabrice ari he yari umugabo yabaye umugabo ariko nawe ngo warakuze oya niki kintu cyagutunguye Fabrice kuri bwenge mbonye yarakuze igihe duherukana twakurikiye duheruka gukorana yarakira umwana ariko ubu ngubu yabaye ngombe none yarakuze bwenge yageze mu kangahe yeze mu wa gatanu ko kuseka nje bise binangaje akuze ko bwenge nanjye namubariraga muri nasari muri nasari yageze mu wa gatanu ye mise nseka buri mu wa gatanu primaire cyangwa ni materineri murabona baranarukije cyabara gutarukije pe igihe durukana dukora ikiganiro uzuko twakoze ikiganiro nguteruye
bwenge ariko ntabwo yadutaye bwenge washatse akantu kaduta ka Noheli akaririmba kariko kose aba Yesu bishimira izina rye ryiza nibamara imibabaro rikabatinyura umutima ukomeretse uri ukiza ushonje rirahaza rirurushye. ako shabuze ko mwese murakijijwe bwenge gusenga bimaze iki bimaze ibintu byinshi cyane. ni iki kintu gusenga byagufashije tuguhereho byamfashije byatumye nyine menya ubwenge ku ishuri kandi byari byaranze pe muri ibintu bijyanye n'imibare byaragutsindaga ubu sigaye bikubitagura mbikubitagura cyane. hano usubu hari umuntu wabaye wa mbere kuko muri hano inde wowe wa mbere umupfunzi biroto yawe ndayifite urayifite ndayifite nawe wowe wa mbere biroto yawe uri he reka mbanze mpamagare papa wawe kubera mwese muri kumbeshya wowe mwanya wawe numuvuge ariko abana mwese mwabaye aba mbere Jano impamvu ndi kuvuga ngo Jano wowe urabeshya abaye wa mbere yabaye wa mbere muhe mikrofone wiga mu wakangaye Wiga mu wa gatanu mu wa gatanu uwuheze primaire yego aba bana bose b'impinja mu wa gatanu abana bose bakuze Yego. gasarya wiga makangaye mu wa karindwi habaho buretse twumva ko abaye wa mbere turi live mu kiganiro watu nguhamagaye ndi live mu kiganiro Jano yabaye wakangaye uyu muhungu wawe muto bita Jano yabaye wakangaye yabaye wa mbere n'amanota ngahe ntabwo kora ko genda kunze kuba ndi muhira ntabwo ndareba kireka ninze gufotora birete nkayikohereza. Okay wabonye amanota ngahe 68 ubwo wanyuma afite angahe ntafite 0 uwa mbere 38 no birashoboka kubera ko birashoboka man birashoboka skuri gukina man birashoboka oya nese Sam n'ikiga B5 abana bose babaye aba mbere muri gardien muri top ibyo birashoboka rwose amanota 68 birashoboka wabaye wakangaye muhereze mikrofone ngo njyewe si wowe nabaye wa gitari oya ubundi bavuga ko abantu bazisinze impamvu wabaye wa mbere uzi gucuranga gitari njye nabaye wa gatanu mu wakangahe sinastri gusa ya mashuri aba bana ubu ntibari kumbeshya hariyo uri mu wakangahe mu wa kabiri wowe ngo warabiteranyije ngo bigira ngo mu wa karindwi yarakarikiriye ubwo kubera ko wiga imahanga urashaka kutujijisha oya sareka tubarutira mu wa karindwi mu wakangaye mu Rwanda ubwo oya ndebe ubwo mu wa karindwi kwa ko babaragwera primaire babaragwera gardien kuko bo mu wa kane apa bayiga imyaka 4 twe mu Rwanda twayiga 3 bisane ko Gasoji ari mu wa gatanu uri kumva ko yego oya Gasongo bitwarire twumva bitwarugendeye no mu Rwanda twumva twagiye ukanga bimeze niko bimeze hariya hiyongeraho ishuri nyine rigiyongera mu ishuri ari ryo bakoreraho iki ikizamine cyane none se ubwo uravuga iki none se ubwo mu wakanga none se ubwo ari mu wa gatandatu ndi mu Rwanda twebara ntabwo nabyemera bureka gato Gasoji primary anoza gardien yize mu Rwanda ahubwo ugeze nko mu wa kangahe yarayize Gasoji ngo yize
Suiza mu Rwanda. Gaso naguze gardienne? Gardienne se nayize nikuye. Imyaka yanjye yanyemereraga kwiga gardienne. Watangiye ufite imyaka ingahe ifata microphone? Sambwe cy'iby'imyaka bijemo. Oya nta myaka wagiye kwiga nyine ufite imyaka ingahe ntago nkubajije iyo ufite umuntu abizi. Nagiye kwiga ngana na Bwenge. Bwenge se afite ingahe? Shana. Bwenge ufite ingahe? 10. Yose se? Na myaka 10 ufite. Bwenge afite imyaka nk'itanu. Hako ngewe ibintu bya Bwenge ufite imyaka 10 ukabiga mu wa gatanu. Ampaye. Ubugiye umwaka utaha uzarangiza uje mu wa gatandatu. Bwenge wabaye wakangaye? Mishyira microphone. Nabaye wa 4. So nta wanyuma nta muntu wanyuma wicaye hano. Shewa hano hari umwuka w'umuntu wakirizuye. Inde? Fabri wabaye wakangaye? 16. Mu banyeshuri 10 na banga. Abanyeshuri 39. Akose ubundi byari kuzajyana n'umunwa shawe. Naho warakoze mu. Oya ntago nta bintu by'umunwa bigihari. Ubundi byararangiye. Ubu none twese narababwiye ko tuzajya tuza gukora ibiganiro hano. Tuzaba turi kuza kwishimira. Ntabwo tukiza kuri social media kuvuga ubusa. Ahubwo tuza tuje gushima Imana, tuje no kuvuga ibyiza twagezeho. Buri muntu wese afite ingamba turaza kuzigeraho. Anje. Banza dushyushye. Banza dushyushye dore aba bahungu bari kuvuga cyane ka gitari karabamfasha. Iyo ndirimbo hari indirimbo jano yahereyeho bita Mutangana. Ira ndirimbo reka tuyiture ababyeyi bose bari kureba iki kiganiro. Buri ababyeyi baba mama. Yego. Baba barakoze akazi gakomeye. Cyane. Gutwita umuntu amezi 9 ukamuvyara ukamwonsa ukamurera
agakura akavamo inkumi nka Bwenge, ejo bundi akagenda akajya kwiga muri kaminuza, akavayo akaza akabona akazi nawe agashinga urugo. Sibyo umubyeyi wese aba yifuza ku mwana we? Yego. Kandi nizere ko namwe muri uwo murongo. Muzuguna Imana ibakunda? Imana iragukunda kubera iki? Imana igukunda. Imana inyerekana bikomeye nyine. Imana igeza nyine kanyerekana bikomeye. Samndiruka nyine muri iyi minsi itambutse nyine nararwaye bikobeje cyane ninzi ko nazakira. Ariko ndashimana ko nyine yanyeretse cyane. Buriya warasengaga? Wabyihoresa. Uziko ndi no kwishuri mbere uko nahane naresa bikifuza nyine nsaba baberesha ba nyine na ba Asha nyine ubwo nyine nabantu nyine baba bashinzwe kudusengera nyine mu kigo. Bate bazansengera nyine ko nari meze nabi. Byari bimeze nabi cyane. Jano wabaye wa mbere? Yego. Ubu ni iki kintu ushaka se? Ubu wabaye wa mbere turamuhemba. Oya. Amakayi nzasubirana ku ishuri. Ushaka amakayi? Yego. N'amakaramu. Babandi bana basaba neza. N'amakaramu. Uze cyane. Usabye neza. Icyo kintu ukeneye. Amakayi n'amakaramu. Usabye neza. Urakoze cyane. musaba na bavanguke impamvu musaba na neza rero asabye neza cyane. Ariko rero barambwiye ngiye ntago ndamenya kuzi gucuranga gitari. Nyiyereka ikunku mu rubanzo nyiyereka umbwire ngo ngiye kukuyereka ko nzi gucuranga gitari. Indirimbo bita ku munini. Ku munini. Urahazi se? Numva bahavuga. Yaririmbwe nande se? Na Mavenge. Mavenge Sudi. Yego. Abantu bose bakunda ku munini turabifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Twagiye.
ntacyo nabonye mu buzima cyandutiye urukundo rwankuye iwacu ku rwesero rukanza n'iwanyu ku munini rwankuye iwacu ku rwesero rukanza n'iwanyu ku munini njye ntacyo mfite cyo kuguha cyakomeza yewe nkunda we ariko nguhaye aka gafoto kaza kubera urwibutso rwanjye we ariko nguhaye aka gafoto kaza kubera urwibutso rwanjye we. Okay. Inyota we Bwenge yari afite inyota pe nabibonye none ufite inyota umaze kuririmba nawe afite inyota cyangwa mwese mufite inyota hari umuntu unywa inzoga muri mwe oya mwese munywa fanta inzoga ntabwo kubera iki unywa fanta kubera ko nyine ntago zimeze zituma umuntu amera neza nyine ntago ari inzoga zishyira umuntu muri yaso nyine inzoga zishyira umuntu muri yaso abakobwa banywa orange zana ka microphone mbanze ngufashe kugira ngo wowe ntago unywa ngo usanzwe usanzwe Hereza abana nk'abagasoje abanze bamwe nabo bafite icyaka Noheri nziza kuri twese mwaka mucyagara ngo abantu ereza Gasogi microphone Gasogi mumaze gukura ubu none mumaze gukura ibyo byose ubuzi gutandukanya ikibi n'ikiza hari nk'igihe ubona nk'abantu banywe inzoga cyane cyane aho utuye aho ugenda biriya bintu iyo wabonye nk'umuntu mukuru yasinze ubitekerezaho iki cyangwa se ubifatiraho irihe somo Sam urabizi buriya nge nta muntu arenganya kuba kunywa inzoga kwa yuko it's your choice ako noneho ikibazo banze uvuge ngo uratahaye urugero uri umupapa ufite abana bawe yego ugiye kugikwa kubahigira wasinze bahemba ngahe iyo bibaye menshi ntago barenza 4 oya ubu ni nka 10 ibintu byaraheze kare ubwo na 10 ntari ntago mpazi none ako 10 kawe unyweremo 5 5 ni kamwe nyeka kubwati nkizema agakoni noneho ako gakoni andasigaye nturayajyana nako umugore n'abana bawe biravuga ati ariko se undi bariya waki kanongeramo nk'ibindi 3 bibiri mbibashire kandi usuka se bimeze noneho wamara kongeramo ibyo 3 bindi ariko sundi nkabariya bamari iki mu buzima ntayakanya ry'ubundi barasaba na cyakibiri ukakinywira tundi abangaba sabo kunkura uri ugasanga buriya ni nacyo kintu ubundi cyangiza ababyeyi benshi n'abana benshi bari mu mujyi wa Kigali yego ababyeyi ntago bazi ikintu bita budgeting yego wapi yego si bose bamwe na bamwe kubera yuko uramutse uri umuntu uvuga ngo nda budgeting yego inzoga ntiwazivaho kwa ko hari icyo wazumvisha ariko wajya unywa mu rugero cyane ukamenya uburyo uvuga ati ishu za famiye namaze kuzihandoringa reka nanjye nitemo ariko Sam waruzi yuko hari abantu bavuga ati inzoga nazinywa ariko bitewe nuko iki kibazo nyifite se nk'ubu ngubu reka ahubwo tubonereho kubwira ababyeyi abana ari ukuntu umuntu ari kubona iyi minsi mikuru yo ivamo abana bahita bajya ku ishuri ubwo rero birasaba iki Samuka nkubwire iminsi mikuru igiye kwangiza abantu iyi minsi mikuru ureba Rwanda ntago ewa nariko nanugara igiye kwangiza n'undi abangiritse ariko undi ugiye kumena bamenetse muhereza Bwenge microphone bo basenge urabona wagira inama ute abantu b'ababyeyi ubona batita ku bana bagira ute wabagira ihe nama nabagira kwita ku bana uko nyine abana kuko nibo bababyaye kubyara no kubyara amafaranga umuntu umeze ute ni umwana nkawe nyine umwana bamenyeraho ko ari umwana ubundi
muri leta y'u Rwanda umenya gute ngo nje ndi umwana uri umwana ninde akubwiye ko uri umwana ni abantu kwa nyine ubona imico ni y'abana ndetse ntihari abantu bakuru nabo bameze nk'abana umwana ni umuntu uri munsi y'imyaka 18 iyo nawe umenya umwana wari we gasoyuke ko ushaka uri munsi y'imyaka uri hejuru y'imyaka 18 ariko umutwe wawe ukiri umwana akonye muri leta ntabwo uri umwana aho ni ibikorwa byangiye kugaragaza ko uri umwana urugero gasura umwana njyewe se cyane ndi umwana kigaragaza ko uri umwana nta myaka 18 mfite nyose tugiye mu bitekerezo bya Yesu uri umuntu w'umugabo mbyaye kangahe se umugabo n'uwabyaye rega umugabo so umunose wavuze ngo umugabo nuhagara ku ijambo rye ubwo se uramutse agaze ku ijambo ryawe ubwo uri umugabo Yesu nkawe ntuhaga umva uri umuntu w'umugabo buretse uri umuntu w'umugabo njyewe se ndi umuntu w'umugabo rwose ubyaye kangahe rero kuba umugabo so ni igiki kigaragaza ko uri umugabo se ni kigaragaza ko uri umugabo kuko mvuga ijambo rya nkarihagararaho wapi buriya rero iyo ni imvugo ya muntu umugabo dufatira urugero nko kuri Jerry tugafatira urugero kuri Samu ariko coba uvuze abagabo ntabwo wamuzanamo ibira si byose ariko nese nk'ubu ngubu Samu reka nongere ku bintu nuze yaravuze Samu kanongere ku bintu bwenge yaravuze ababyeyi muhereza abana banyu telefone izo telefone mwazibakuye mukazazibahereza basi wenda iminsi mikuru irangiye ubwo uza amajoro ibirara bivugirwa kuri izo telefone izihe njyewe se iyi umva iya noneho njyewe iriya ni ijambo ry'Imana sibyo se ibintu rero bihinduye isura sasa ibintu bihinduye isura buri muntu wese icyo kunywa cyamugezeho ubundi hari ikintu bita ngo Père Noël muramuzi Santa Christmas bwenge Père Noël uramuzi noneho umuntu tugiye kwinjizamo hano ni surprise arahaza kwicara aho hano none rero sasa kugira ibintu bize kugenda neza cyane agera hano mwegera just kubera ukuntu ari munini cyane agiye kwinjira mu karirimbo umuntu uri bucurange rero Fanta ye ubundi ukubita ku munwa Fanta ako akaririmbo rero ngiye kugusaba indirimbo Muri zikayisayitera tushoti ngiye kugusaba indirimbo byibuza ashobora kuza kwinjiriramo gasomereze iyo microphone yego turakomeje n'igitaramo cyacu ngira ngo umuntu wese nabizi neza ko yenjoying iki gitaramo ibi nta handi wabisanga hari ahandi mubizi hari ahandi bahuza ibyamamare nk'ibi wahakura hese uretse ku Rugendo Online TV murabizi ko turi inshuti y'abana dukunda impano n'izindi zose ziri hirya no hino murabizi ko tuya dufata umwanya tugatembera tukabageraho hari umuntu uje rero hari umuntu mbonye hari umuntu uje niwe muntu nziko harya se ubwa mbere ugeze i Kigali ntabwo ari ubwa mbere uyu mwana mureba n'uwo mu Ruhango ahantu bita Igitwe umanutse ukagenda ukagera iwabo ahantu bita kwa watu Jean Pierre hehe se nakari iwacu Igitwe narinzi ko abantu b'Igitwe baba bafite imitwe minini ako Faburu ntago uvuka Igitwe hape yendo umushi kaza ahubwo abantu bari wa Cyangugu turabasuhuje cyane ubundi babita bashi abantu bari wa Weru ibushi abari ku Nkombo abantu bari Rusizi abari mu Bugarama abari mu Bushenge abari Nyamasheke namwe muri turabasuhuje cyane mugire nohereza n'umwaka mushya muhere by'umwihariko abanyarwanda mwese hari umuntu ugiye kuza ariko ndashaka ko yinjirira mu ndirimbo noneho rero kubera ko nzi ko uri umuhanga okay reka turebe we curanga ture abimana
umugisha burya n'uw'ingabire ab'Imana yahaye barawuvukanwa bakazarinda bawusazana. Hari ibyo njya mbona binyobera, aye, hari ibyo njya mbona binyobera. umugisha burya uravukanwa, umugisha burya n'uw'ingabire yahaye barawuvukanwa bakazarinda bawusazana. umugisha burya uravukanwa, hari ibyo njya mbona binyobera, hari ibyo njya mbona binyobera, wanukize rurema niwe ngabire yacu, shaburya uravukanwa, shaburya uravukanwa. Reka mbifurize Noheli nziza abana bacu. Ni ukuvuga ngo rero twebwe nk'ababyeyi ni ikintu yacu, tukavuga tuti rero mugomba kwikurikiza mukavuga ko dufite indero, kandi natwe tugomba kurera abana bacu tubaha iki, tubaha indero nziza. Muraho ko muvuga nk'abatariye usejo iwanyu mwatese inyama ntabwo murazibona. Samugakira aziba hano ko umuhe n'umugabo arambwira ngo yitwa Samugakiza azabakiza. Uraho cyane? Ndaho neza ndacyaga. Araho. Nabonye ashaka kuyigira umusheri wanjye, ashaka kunkunda, nari nageze iwanyu. Urakaza. Sinzi impamvu ubundi, sinzi impamvu nagukingura ukinjira. Kuki wamumpaye? Nasigaye mbyicuza. Yarabyicuje, twageze iwabo turya ibintu by'amateke, turya imyumbati, ibigori. Nuvuga ko hari hirya murahinga? Turahinga cyane tukeza nyine. Ufite imyaka? Nuvuga rero tureba abandi bashya nabo ni beza cyane. Uyu mwana rero nimba utari umuzi wakoranye na Jimmy Mulisa, uyu ni murumuna we. Uriya mugabo ko ari atari ko arera neza. Arabarera bakaba bahimbyi, bakaba bacuranzi, bakaba abantu. Uriya nawe ni mushiki we. Yampaye uyu nguyu witwa nde? Bayita Bwenge. Bwenge wabonye umugabo rero ndi umugabo wawe. Bivuga ngo rero uyu munsi wa none ni umunsi ni tariki 24 z'ukwa 12 tugiye kuva mu mwaka wa 2025 tukaba tugiye muri 2026. Ese nge ndashaka kubabaza, muri kumwe n'uyu munyamakuru murareba mu mwaka wa 2023 muzifata gute? Bino sawa, bino ni wane. Ngo waneye. Ubwo ari waneye ni sawa, uzahora urya nta kibazo, ndi tuhe dufite ibiryo. Yampaye nka yapanangira citse. Ni mu kibuye n'aba. Ariko umugabo wahanga muri Serenite witwa Damascene yubaka ibintu sinzi ukuntu ajya byubaka. Ni ipanangi citse nafatiye da. Nuko ari ruri rufite ikibuno kinini ariko yantiye. Nangu uyu mugore we. None yayimada. None se nakwemera ko ipanangi cika ko umusumwa. None rero ubu ngubu nanjye nari mvuze ngo ufite ubutumire bwa Gakire, akabambwiye ati kino yacu igomba kuba irimo abana, kandi mu nshingano ze aravuga ati abana nzabateza imbere kugira ngo ejo muzakure neza. Mwaka wa 2026 mugomba kwifata neza. Uriya we turaziranye, uyu mugore wanjye bampaye ntago muzi, uyu ndamuzi gakeya, akanako ntago nari nkazi. Bwaje witwa nde? Nitwa Ntakirutimana Iberjam. Ntakirutimana? Wiruse se byagenda gute? Urusi Imana byagenda gute? Waba uri hejuru y'Imana? Ntabwo byabaho. Imana ifite umwana? Irabafite benshi. Yitwa nde? Ni bangahe uzi? Twese turi abana b'Imana. Imana yigeze ikora mariage na mama wawe se? Oya. Uriye babuze ngo ngende uwa data, uruwa so. Ngewe ndi umwana wa papa. Ariko ngiye sinumva ukuntu uri umwana w'Imana wagira ngo mama wawe yakoze mariage n'Imana muri ADPR nangwa se muri Kiliziya Gatolika nangwa mu Bayisilamu. Oya. Nyine umuntu aba yarabyawe n'umubyeyi we, ariko nyine ari umwana w'Imana.
kuko Imana itamurinze yapfa Satani yamugirira nabi. Satani umuzute Numva bamuvuga ngo ni ikibi. ni ikibi. Satani n'inzobe se nangwa ni umukara ni igikara. Yego. Niko uwo amaye mama wawe kugira utibanire nka byanga bite? Shakanya naricujije. Ako kanya uzi ko ari we muntu wenyine twakoreye na n'ubu ngubu ndacyahura n'abantu bakabimbwira. Uyu munsi mbwira ngo hari irimbiri ry'abakire ngo mbyukire. Nose wagiye muri irimbiri ry'abakene? Uwo munsi ubwo tuzajyana ikibazo se. Reka mbaze wa mukobwa. Ngaho fata mikoro mbwira. Wajya mu irimbiri ry'abakenera? Oya. Ntabwo rero bagiye gupfa ejo. Niko uriya wowe ra wajya mu irimbiri ry'abakene? Hose se kari mu butaka hari na hamwe ujya mu kirere. Yakubwiye ko irimba ari mu butaka. Kandi umuntu apfa akajya mu ijuru. Mibonesha amaso. No sinzira yo mu ijuru no kujya mu butaka. Sibyo uri ikigori se uri ikijumba uri imigozi y'ibijumba uri iki? Oya reka tubazanye twumvikane. Umunsi uzapfa uzajya mu ijuru cyangwa imvuye bazeshyira mu ncu ubore na tugufa twose. Uwo munsi ni ryari? Nanyuri imbere ariko ntago mbizi. Imbeba? Uri imbere ntago mvuze ngo abitse kamabinga bageze. Nawe jya imbere none uzapfa ejo. Okay, reka nonye ngumaze wa mucuranzi we. Uturimbo turacyari twinshi kugira ngo ducurangire abana. Oya nako ndabona kasho hano niko uzapfa ryari? Ntabwo mbizi bizwi n'Imana. Bizwi n'Imana? Imana yandika abapfuse? Oya niba yabigene. Igena urupfu? Oya igena abantu igihe Samugakira azapfa ryari? Bizwi n'Imana. Cya kindi igifotora cy'igikamerameni nicyo kizapfa ryari ko cyatumbye. Oya bizwi n'Imana. Ni inturi ntabwo ashobora gupfa kuko ari gutumba muri iyi minsi ari kurya cyane. Hanyuma kugira ngo udapfa bigomba iki? Bigomba gusenga. Kurya utariye wapfa nose uburaye gatatu ntabwo bisaba kurya ariko ugomba no gusenga. None igikuri muri byo ni ibihe? Gusenga no kurya? Gusenga byose biza imbere. Komeza wiri usenga ugasenga none kujya kwa gatandatu ushonje. Uvuye kuwa mbere urya sibyo ukora ibyaha ukarya ukumva urishimye. N'umuntu avuye kuwa mbere akageza kwa gatatu asenga ubwo wakoze ikintu kizima ninde? Kuzima ni ukurya none se wasenga utariye? Niko wabyina utariye? Ari ukurya ukora ibyaha ugazashwikwa n'umuriro uhoraho. Umuriro waheze? Amakara agura ngahe? None Imana ishimwe urabizi. Umufuka w'amakara ni 13 bakawurobanura urabeshya nta muriro. Ahubwo nayabuze ngo ni kuri amakara. Hanyuma se ndashaka kubabaza hari ikintu kimwe njya numva. Wowe urabuze ngo uri umwana w'Imana nzi ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana. None petit frère wa Yesu. Ishusho. We are made of image of Jesus Christ. God, we are the image of God. Can you find me on a studio, you guy? Huh? It's rubbish, you guy. Wigeze umwana muri studio mu mashusho. Reka rero dukomeze ndashaka kubaza rero wowe izina ryawe ninde? Njye nitwa Nakirutimana Angelique. Ariko se bose nta Kirutimana Imana yaragope. Ngaho. Ariko iyo nta Kirutimana mwayivanye. Ni izina ry'umuryango. Nta nubwo mwamwita mama wawe akabaho ukamwita ngo nta Kiruta Mariya? Oya. Njye nitwa nta Kiruta Yesu sasa. Wewe witwa ndera? Jewe se? Nitwa Gasoji. Uri Gasoji ko kuri ekipe. Dukomeze rero turi kumwengira ngo umwana yongera ducurangira kandi karirimbo ngira ngo murareba ko turi kuri Noheli n'umwaka wa 2025 tutari twawurangiza agiye kuturirimbira karirimbo. Uyu mubyeyi yareze neza nta Kirutimana urakoze cyane kandi hari iwanyu ni mu Ruhango. Komero kari Bushenge. Umuyabushenge natubwire da. Nje wacu si Bushenge. Hanyuma mwese murayirimbira rimwe kugira ngo turebe ko twakomeza ikiganiro cyacu. Nagezeyo ndahazi mu rutu. Oya ibyo avuze nibyo avuka mu nsina. Imisarane ya urayizi. Uba kutuntu tuduti
bakituma hejuru y'ibiti by'intusi. Biriya bintu bigomba gucika, ni amateka mabi ariko ntabwo ari meza, bigomba gucika kuko twebwe tugomba kugira isuku nk'uko u Rwanda rwacu rumeze neza. Ahubwo ndabivuze yumva ashaka kujya kwituma arakumbuye. Turacyakomeza ikiganiro twese tuvugira hamwe, hanyuma akaririmbo kacu gakomeze. Nuko nta kiruta Imana mu buvandimwe wareze neza, kandi kugira ngo uhe abantu inganzo abana bawe ni byiza, ahubwo natwe turi tayari. Ahasigaye mukore comment muhamagare nta kiruta Imana, mugenzi wacu Gakire ari buze gutanga nimero kugira ngo bamufashe. Yego, ni ze nomero ni 078 3 gatatu 2 078 3 6 2 9 ni Ntakiruta Imana Pierre mu birori anniversaire ndetse ubukwe tubari nabwo nyine umusaza naragenda agakora anywa inzoga ariko nyine banywa aranywa cyane, anywa mu rugero no kuzamukorera station kugira ngo niko turashaka kuzamukorera station kugira ngo dukore station kugira ngo bapompiste bazajya batanga essence muri modoka. Turamushaka abantu banywa inzoga, tubakore station nkuko bakoze ahantu abantu bazajya banywera amatabi yabo, tumukore station abantu bashaka inzoga, dufite pompe tuzadushyira mu kanwa tumuhereze agende. Niburaya birahari, uragenda ukavuga ndashaka ikirahure cy'inzoga kugira ngo udasindana abanyaburaya utatinywa cyane, none wowe turamushakira station y'inzoga. Turacyakomeza rero, wowe ra mama wawe akose mama yabayitse naramukunze, warakoze naguza haba ariko ni mugufi. yaribyaye yagiye gusatira nyina wambogo, nuko nge nari muvandi abantu bagufi, ariko rero yagiye gusatira nyina wambogo. None wamukunze ute kandi ari mugufi? Buriya bugufi buragurwa. Niyo mpamvu wabuguze. Abuguze yarankunze ariko narabyanze. Ibiki bikunda ibindi gakundwe na. Oya, ubwo umwaka wa 2026 uje nta kibazo tuzabiganiraho. Dukomeze rero dushyamo akaririmbo gake. Hano muri Senete rero Tubona Makanyagushi nukuri naranyuzwe pe wanyuzwe n'iki cya Damascene cyaranyuzwe nacyo navuze ibanga n'irya babiri gerageza urukomeze rugwize impuhwe n'icyo rubereyeho kanyara igisiga wizise reka niyicarire ibyo urabizi bya ntabwo bizi nta kizarungabanya Makanyaga ntiyareze neza ntiyigishe neza uri mwiza uri igitego mutarutwa uri mwiza uri igitego mutarutwa ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ijambo wambwiye turi twembi umuranda ryumva pe amashyi yanteye icyizere gitubutse simvuze ndacecetse ariko izere ko kandi tuzakorana se Gakire ntiyagize neza kuzana abana ibyo tuzabifatanya uri mwiza uri igitego mutarutwa uri mwiza uri igitego mutarutwa ntabwo bizi nyine ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga
ubwitonzi n'ubugwa neza nibyo bikuranga. rurasanzwe abantu bakaruvuga barubuze gute rwabuze ingetura uko babyumva abandi barucurika bakarucurika sha zarwakira uko warumpaye ibindi mbembiritse naruhari igicumbi mu muti mu gukunda nta kizarungabanya. Okay ntacyo tuzazigisha abana bacu uri mwitego mutarutwa uri mwiza uri igitego mutarutwa ubwitonzi n'ubugwa neza nibyo bikuranga ubwitonzi n'ubugwa neza nibyo bikuranga. Okay rwacu kuko uyu munsi wa none ni ukuvuga ngo tugiye kujya mu munsi mukuru wa Noheli tugaragaza ko abana bazagwa neza bakajya no gwitonda. namubonye umuzi w'iki Kanyombya cece ku musumari wa ntobori pana Kanyombya ari kikiri umuzi w'ubwenge umusumari uranyagije arandi bari gutuba. Nakahe kantu yakoze kagusekeje cyane ari cyane usubona atari umusaza sha birabujije banza ukure ni ukuvuga ngo rero abantu bangana nka Kanyombya usanga barwana batishyurira abana bagwira umogi yego bagera inama bangana nka Kanyombya sha ibyo bintu ntago ari byo pe nabagira inama yo kubikurikirana umwaka ugiye gutangira bagatangira nyine bameze neza nta kibazo nyine bafite n'abana babo n'abagore nyine n'abantu babo bose. hari abantu muturanye ujya ubona barwana ukabona wenda nk'umugore n'umugabo bararwana igihe mbabona ubonye se utekereze ndavuga ati ntabwo ari mbega we ariko arikanije kubaza hari abarwana bakagiye bicana wishe undi niyitwa nde akavamagurana ntabwo inzi izina rye ntabwo umuzi wamubonye yica umuntu gusa ibyo bintu ukabibona ute? nabibonye neza nyine narabibonye ariko ntabwo ari byo. hari ikintu ushaka kugira ngo mbabaze mu bintu by'inganzo dufite hano n'ubuhanzi ese nk'ubu ngubu ndashaka kubaza wowe kugeza ubu ngubu urumva mu myaka igiye kuza uzaba ugeze he mu nganzo yawe n'ubucuranzi? nzaba ngeze ku rwego rwo kwihimbira indirimbo zanjye ntasubiramo iz'abandi. ubona se udufaranga wivanamo ku buryo ugurira mama wawe igitenge nawe ukagura papa wawe ntabwo ushaka kumugura ikariso ipantaro nayimugurira ikariso se kuyanze noneho papa we ntabwo yambara ikariso yambara igisokoreki n'igikabutura nacyo ni cyiza ntabwo ari kibi. umuntu bita Bwenge afite ikiganiro kuri televiziyo agiyemo none baramutegereje ariko ndi kugira tubanze tumusezerere ubundi reka tubanze turebe niba nshobora kwitoza kugira ngo ndebe ko badukurikira karimbo kamwe noneho tukareba niba ejo bundi nitubatumira kugira ngo mufate ikiraka ukunda amafaranga kari ariko naritegereje kugira ngo gasubize ukunda amafaranga ni byiza kubera ko ushaka kuyakunda wayabura ni nka kundi ubona umwana yashonje umuntu agiye muhono agiye mu ahantu ari
bakayigotomera kandi bose wareze tukajya kurya iwabo akabanza akitonda makuru yahishe inyama baduhaye ibijumba n'amateke duha n'ibishyimbo by'ibitonore ariko hari inyama zari zihishe ko numvaga nkumura inyama bategereje kujya abaturage ugiye kugenda se gutubwiye akantu rero shana ariko hakunda gutinya abapolisi na polisi ni abasirikare manange yacitse bana nanu ninde muntu utinya kandi yacitse umuntu yowala Imana uyitinya wakoze iki yanakoze ibyaha ujya ukora ibyaha oya n'ikihe cyawe ujya ukora ku buryo usaba Imana imbabazi ari igihe utukana nyine ugacumura ukabeshya ntabwo ujya wiba ibiryo ushonje cyangwa nkiba wenda ukinyabya ukiba inyama birakanyombya yaravuze ntabwo ujya ukubita bagenzi bawe ngira ubwoba ngira ngo ni njye avuze uretse abo urusha imbaraga ntabwo ujya ubakubita abo urusha imbaraga ntabwo ijya ndwana bakwiyenjejeho ntabwo ijya ndwana ubwenge afite ni kamwe ni ako kwiba inyama gusa kandi zishyushye agashya akazarura zishyushya agashya urabizi nigeze gutunga injangwe noneho tunga injangwe iri ahangaho ariko byari injangwe by'ibuturo birangiye umuhungu wanjye aribeshya ajya kwarura inyama nyina adahari turi muri salo abavanyemo inyama ishyushye tuje tumuvumbuye nta wamuvumbuye ngo abimenye ayishyira hasi ariza injangwe ijya kuyirya none madamu ati injangwe bite byayo naho yibye inyama ishyushye ayishyira hasi injangwe yibonye ati nabonye inyama nyabuna ntabwo nabira mwaho igiye kuyirya nayo irashyuha tuti rero kana wibye inyama reka musezere akira mwana wanjye uri umugisha uzatashya ababyeyi kandi uzifate neza uzajya ubana n'abandi bana ubagira inama yo kubaho neza kandi kudatongana kutagira umujinya kwiga neza no gutaha kare agataha mu rugo kare no koga no gukaraba dore ko usa neza agapantaro n'indi wakagururiye ni mama mama wagura amapantaro kuki atagura ikanzu yambara amakanzu nta gitenge uriya se papa mumugenera iki igihe mwabonye ipantaro ishaje nawe tumugenera ipantaro ni ukuvuga ngo yambara imyenda ingahe mbese inde papa wawe ndagufasha yambara ingofero nta ngofero yambara yambara isengeri igikurikiyeho n'umupira nyine ikindi akambara nyine imyenda imeze ite n'ipantaro ikindi na bogisa n'inkweto yambara bogisa we mumukomera amashyi yambara bogisa nta n'amasogisi yambara n'amasogisi n'inkweto ngaho ugiye bakomera amashyi rero wigire mu kiganiro nta kibazo sawa bayi ariko hari akarimo kamwe mutaririmbye hari akarimo kamwe dufite oya ntabwo ariko bayitangira aka banzu hariya tuyiririmbe wa tugusezerere kuri ako kuko uri akanuma nawe karitse ku nkombe z'ikiyaga gatera amagi atanu mu cyari hasize igihe karaturaga kava mu Rwanda kakamuka kajya kudushakira aho ingona ishaka utwarurira utwana gakanuma tugenda tuvuga tuti bayi bayi ngona gugu bayi bayi ngona bayi ngona sha nta magi ubona nta magi urya bayi ngona gugu ingona igiye bayi
ngona we gogo. Thank you very much. Nuvuga ngo rero urumva uyu munsi ni umunsi w'abana, mugomba kuba mufite icyo bita education, mufite kuba mufite uburere bwiza, noneho mukamenya ibi byose. Igihe bimenye bishimisha abandi bana. Umwana se ari wawe nabyane na nyoko nangwa na so. Ndakubwiye no. Ibyo ngibyo mfite umwana. None se wabaho ngo udafite umwana ukabura iki? N'ingona we n'akanuma kabyaye amagi, none ngo nishaka kurya amagi yayo. Ubwo icyo gihe ingona yarahombye. Reka dukomeze aho ngaho rero tubabwira tuti ndashaka kugira ngo nibuze buri muntu avuge amateka y'u Rwanda duhereye ku bana. Abana ubu ngubu bifata nabi nangwa bifata neza. Ejo bundi bifata mu myaka yashize bifataga gute, ubu ngubu bimeze gute? Bye ngo na bye guy. Mwamapusi mwe muhaguruke tugende. Muze. Turagarutse ngira ngo nyuma yuko akavura kari kabaye nk'akaturwaye, ariko turagarutse turimo twifuriza abantu Noheli nziza n'umwaka mushya muhere. Murabizi ko nta handi ushobora gucelebrira Noheli cyangwa se bonani utaje ku rugendo. Uri kumwe na famille yawe, uri kumwe n'abana bawe, uri kumwe n'inshuti zawe. Ndabizi neza ko mwamaze gukora subscribe ku Rugendo Online TV, kandi iyi minsi mikuru mugomba kuyisoza neza, waba uri umwana, waba uri umujene cyangwa se waba uri umusaza. Twongere twishime tunezerwe. Ariko uko biri kose buretse gatoya nkwereke hari akantu gato mutazi. Burya kuki kera mu gihe cya kera abasaza bakibaho, ariko ngo banza abasaza batakibaho ngo n'abajene bariho gusa. Ariko kajya kubona abantu kuri Noheli no kubunani niho baryaga amamesa, bakarya amavuta, bakarya inyama kuri Noheli, kandi bari batunze. Akavuga indi minsi wapi no kurya imitura. Kanyo wowe wambaye inkweto ufite imyaka ingahe? Nambara inkweto yacu twari dukize, nge navukiye mu mujyi, ntabwo navukiye mu cyaro. Kanyo ndavukiye mu rutoki nkawe se? Njewe ndabyemera. Musi bitewe n'amateka y'igihugu cyacu. Ese najyaga iwanyu mwajyaga mumwenga umusururu, mukarya ibitepfu, ibyo bita ibivuzo, mukarya mu rutoki, ukajya gusanga umuntu yaneye iki, yaneye ibivuzo, ukagira ngo ni impyisi yaneye. Ariko ugiye kureba kera bajyaga abantu bari kureba iki kiganiro bari kurya n'ukuri ihangane, niba barya bon appétit. Noneho reka nkubwire, ugasanga umuntu ararya amamesa ku bunani, akarya ubuto. Ubuto nta wabuguraga bwo nubwo ari buhenze. Ariko ngiye kubaza, ndashaka kubaza aba bana ku munsi wabo w'ejo tubabona na Père Noël, ureba ko bari bubona na Père Noël kuri Sunset ujya mu Busanza hafi y'amarimbi ya kera. Aho niho Kanyombya azaba ari. Muzari y'abana banyu. Ntabwo zaba ndi mwirimbi ariko. Zaba ndi kuri Sunset Hotel. Kuko uvuze ngo niho nzaba ndi, bagira ngo niho bazaje nzaba nagiye kugira ngo. Mwirimbi se? Ese ntabwo uranyura kwirimbi ngo hagarare? Mashaka iki? Witegereze kugira ngo basuze se. Urebe imisaraba unasomeye amazina. Bashaka wiki. Imisaraba ni yabo. Uwanjye sinzi igihe. Uvuga ngo umunsi umwe nzisangayo nanjye. Si waba watwese? Muri wese mwese. Byose si imyobo se. Hanyuma rero turacyakomeza ngira ngo mugenzi wacu tumaze kumusezerera, ureba ko ari umwana wacu turera. Bwenge akaba ari umuntu agiye mu kindi kiganiro kuri televiziyo, ariko dusigaye twenyine. Ariko abahanzi ntabwo twari twababura, turacyari kumwe n'abahanzi bahari abihangira ku minwa n'uyu. Aganya nakugo. Wahanze ku munwa. Nari. Wowe wahanze hera? Kuri gitari. Wowe wahanze? Kuri gitari. Wowe ni kugahanze. Komeza kuki? Ndahanze kuki? Igitari ndayi. Mwaya kadukoresha. Reka ndebe gatoya, reka ndebe mfasha. Mana iyi mirya nuyica ninde muntu uri buyidukorere hano ko dufite gitari imwe. Você sinanga? Arouette, je te primere. Je te primere la tête, je te primere la tête, et la tête, arouette, arouette, gentille arouette, arouette, je te primere, je te primere la tête, je te primere la tête, arouette, arouette, arouette.
Kera kanyonga wamupfubuye apfubura ate najye gupfura umwobo nabwo ibindi bintu. Aha turagiye rero kugira ngo turebere hamwe uburyo dukomeza umunsi wacu mukuru turi kwizihiza tuvuga tuti Noheli iratangira saa 6 z'ijoro. Hari abari bujye gusenga, hari abantu mufite uburyo musoje umwaka mumeze neza. Wibuke ko hari umuturanyi wawe utameze neza, utazarya ku kanyama, utazarya iki kubyo ufite wamuha mugasangira mukishima. Hari rasiyo yazanye iwanjye se niba ari ibyo ngibyo ushinyitse ibyinyo ugiye kugira ngo ujye kurya iw'abandi uramenya inyama zitaza gukoraho mani. Nabazaga rero ababandi ese iwanyu mwateguye? Mama yateguye inyama afite inkoko ndabizi. Subize se iwanyu mufite inkoko? Oya. Iwanyu mufite inkoko? Oya. Ko muri abakene cyane wowe Kigali nta utunga. Nta utunga? Nta utunga. Atunga ihene? Utungira abandi. Utungira abandi ubwo umushumba w'inkoko. Okay, turajyakomeza rero ngira ngo amasaha ari kutugendana ariko imvura yariguye iducamo kabiri kugira ngo nibuze turebe ko amasaha yacu tutakwiyangiza. Nge ndashaka kubabaza. Hari indirimbo mugiye kuririmba. Indirimbo ni ukugira ngo twifurize abagenzi banyu, abana abazi ko bazaba ejo muri Père Noël. Uzi ko nge ejo nzaba ndi nagiye, hari abantu bantumiye Igikongoro. Urahazi? Baba havuga. Nyamagabe. Ndahazi Igikongoro Nyamagabe. Urahazi? Ndahazi. Ndahumva. Bantumiye bamudufaranga duke ndatwanga. Ndavuga ntabwo njya nkorera amafaranga make kuko ngenzwa n'akazi. Kandi muzamenye bana, muzajye mugenzwa n'akazi naho kugenda mubwera kugenda ubungabunga ntabwo ari byiza. Muzajye mugenzwa n'akazi kuko ejo bundi uzaba ufite akanyungu, ejo bundi uzaba ufite ubwenge. Naho kugenda uvuga ngo mfuye kugenda ntabwo ari byiza. Kugenda ngo ngiye mu muryango kanaka, ugenda ufite inyungu. Nkuko umuntu wazi wanjye uvuga ngo urashaka inyama zo wazizira, muzajye mugenda niba inyungu zawe ari inyama nazo wabona. Bajye bagenda gake. Uyu mwana mukanya arambaje ikibazo kanyongira ngo umufashe kugisubiza. Mukanya hari indirimbo tugiye niyo tugiye kuririmba bita Bonane yaririmbwe na Orchestre Impara. Reka turebe ukuntu nayitangira. Ariko hari akantu kayitangira uyu mwana yagezeho amatsiko. Yagira ngo mbere yuko ayicuranga ubanze umusobanurire. Baravuga ngo nanone dore umwaka urashize. Dore umwaka uyu wari kumbaza ngo ni umwaka washize niba umwaka washize ugende uhere na 2020. Hashize iki? Hashize umwaka ugende ujyane na 2025. Garirimba twumve. Ririmba twumve. None dore umwaka urashize. Umuki? Umwaka. Ni umwaka. None dore umwaka urashize. Kurashize. Umwaka urashize. Ngaho dore umwaka urashize. Wowe turusha turebe. None dore umwaka urashize. None dore umwaka urashize kandi ubundi uratashye twongere twishime tunezerwe Nyagasani ikiduhagaritse aya magingo ntacyo twatanze ngo dukunde turame abatarangije ayo mahirwe umwaka urabafashe kuko nawanga gakuramuka kubera ko mukunda ibiryo mukunda kurya ntacyo twatanze ngo dukunde turame abataragize ayo mahirwe nabo si ku bwabo nawanga kuramuka twidagadure rugira agifite ubuzima ngaho twidagadure rugira ubuzima yesi umusaza cyangwa umukecuru ni abakecuru nyeshaka yishingikiriza akabando kinyakadiho abakecuru bakina akadiho abakiri bato kugera aho ugeze baturarwanda mwese ubunane urubyiruko ibitekerezo
umwaka mushyashya uzatubere muhire mu byishimo bunane. Ubunani kuri mwese rero, umwaka wa 2026 uzabere muhire abanyarwanda bose. Hanyuma tuvuge n'ubuyobozi bwacu, abatwanga ubunani bubi. Tekanya uyu mwaka winjiye mu wundi mwaka ntugira ubwoba? Ngira ubwoba se ndarwana. Uri gukomeza gusaza cyane. Abanyabwo nsaza se ndi sowanjye nabone nyogokuru. Uko bimeze kose ni ubunani mu Rwanda, kandi biragaragara ko abana n'umugisha. Iminsi igiye biva umwe. Batara umugisha bakawuna utanga. Nuvuga ngo rero nukuvuga ko uyu mwaka ugiye kuza n'umwaka mushya muhire, tugomba kugiramo ibyishimo n'umunezero n'umukiro no gukira. Gukiranuka. Abantu bavutse kuri Noheli babita bande Kanyo? Babita ba Manuel, abandi bakitwa Yesu. Weretse ndakubwira amazina yabo. Babita Manuel. Manuel bisobanura iki? Manuel ni Manudi. Ariko hari abantu batagira ubwenge. Manuel yitwa ni Manudi. Manuel bisobanura Imana iri kumwe namwe. Oya, ni Manudi, Imana iri kumwe. Ugiye mu gitabo cya dictionnaire, ukajya muri cya gitabo gisobanura amagambo, wasanga banditse ngo Manuel Imana ibane nawe. Ntabwo ariko bisobanuye Manuel nyine means daddy. God means that God is with you. Oya, ntabwo ariko bivuga. Manuel bisobanuye Manudi. Wewe bisomye? None se ntabwo ujya hano mu mujyi ugasanga abantu bitwa ba Manuel bamwita Manudi? Babihinduye gutyo, babyemera gutyo. Ushaka kubihina akabyitamo. Hako Kanyo none se so nitwaga Manudi? Si Manuel se? Manudi. Wari uri kumbwira hari Manuel hakaba amazina. Yewe nushaka bikomeze gutyo. Naba Masudi bose. Nabo bazanyemo se? Na Masudi. Ariko reka tugire ejo kuri Sunset nabo ndabona ambaza bita. Ndakubwiye Manuel izi mu Cyongereza bamwita nde? Bamwita Manuel. Ntushobora Manuel ni Kinyarwanda. Noneho mu Kinyarwanda yitwa nde? Ni Imana iri kumwe nawe. Oya. Nkuko ni kwa kundi bamwita ngo Manuel mu Cyongereza yitwa ngo iki? God is with you. Oya. Kuna. Emmanuel. Manuel nyine. Mu Cyongereza yitwa ngo iki? Manuel nyine. Nose ko muri kukata. Ndumva mu Gifaransa yitwa Emmanuel. Nose Manuel bizi. Abo bita Emis. Emi none. Ba Emi ni bandi. Ba Emi bamabandi. Abantu bashaka. Ba Emi ni babaho. Kuhindura. Emi. Erega mugenda muhindura amazina ntabwo ari byiza. Burya nk'ubu Manuel. Nk'ubu Kanyombya yitwaga Jori. Ndakwiyamye Jori ni wa mu Miss. Jori? Ni wa undi Miss. Reka ndi Kanyombya si ako kari mu kafatire di. Yambwira nukuvuga ngo Manuel yitwa Manuel, akitwa Yesu, akitwa Manudi, akitwa Jesus mu Cyongereza, akaza kitwa mu Kisilamu Isa. Sam. Ibyo bintu ngubwe bisubiremo. Muzizina Samuel ikintu bisobanura. Reka bisubiremo. Manuel. Emmanuel. Kwanza ni gatandatu. Emmanuel, Manudi, Yesu, Isa. Nako ngako. Isa. Nese Gisa ryo ryaturutse. Isa ntabwo ari Isa. Isa ni mu Kisilamu. Isa. Kuko naho se Yoshua. Joshua. Ya ni ibintu amazina y'ibisambo Mr. Ye ntabwo mbana n'ibisambo. Ibintu bya izina ya Joshua. Joshua ni Yesu. Urabeshya. Kanuye amaso aho ngo Joshua ni Yesu. Yoshua. Reka twikomereze. Ndashaka karimo. Mbwira abantu batanu bari amazina y'abantu batanu bari muri Bibiliya. Bapfuye se? Oya. Bazima. Umuzima se ninduriwe. Okay, abapfuye. Bose barapfuye bari mu Bibiliya. Abapfuye. Ntago mbakeneye nta nicyo mfana. Yego, mbwira. Ntacyo mfana nabo. Abapfuye ntuwambaze. Meruka mpfusha ababyeyi, meruka mpfusha abavandimwe, abantu bambaze. Mbwira ibitabo bitanu byo muri Bibiliya. Bitanu. Hari byo nanditse se? Ngo kopeza itangiriro. Itangiriro ryanditse. Aho batangiye ntago nari mpari. Ndivuga ibyo wahagaze. Kuva mva maraso se. Abarewi. Abasinzi. Abarewi. Abarevi ntago mbazi. Babita abalevi.
kubara vuga subiramo Levictus babita abalevi ni abasinzi kubara mbara amafaranga se ndikeneye ukambwira iby'amafaranga yo buramuzi sinzi niba yari umujura ndamuzi Zaburi mukaburi ntabwo mbazi uko biri kose rero reka dukomereza aho ngaho kuko arega wimbaza ibyo bintu ndambara ndera ubwoba mwana ahubwo reba kakarimo Jori ariko ndi kumushaka we aza amafaranga yarakize yabaye umukire fata microphone Jori Ray Jori ndi kuririmbira ndamugorewe ariko runo urugwari kuvukira mu murenge wa Ntuza we kiberewe ikigome uruntu rujya kuvukira uruntu rubukira Ntuza bita ukavukira Nyamasheke Induba hoza kumutima kumutima kubugari bw'amasaka ifuzo cyanjye kutamubura aho nzaba ndi hose iyo twicaranye Jori ningagatuye urugo rwanjye bankuroga kandi namenyereza yuko nkunda by'ukuri nanjye nzamwereka ko nta wundi nkunda atari we nzamuhoza ku mutima bisize insenda bisiga insenda amazuru abagabo batatu b'imitwe ariko bari bavuye ariko ntago babizi kwisiga urusenda muri bari abagabo nta muntu muziranye wari urimo sinkabamenye kwisiga mbona nawe ugira imitwe nk'iy'abari abagabo oya ntago mfite umutwe munini wawubonye ngira ngo Nyamasheke road gaho uzi kuyicuranga nawe urayizi yimuhaba ari wicuranga wowe uramufasha kuririmba munamushyiraho microphone Mukamurenzi tugiye kubashyiraho rero kugira ngo mugire umwaka mushya muhire Shangwino tuteka turuhukire i Kigali yego dore iwacu barashaje nta n'ifaranga bagira muzapfa nabi ntabwo mugomba kubaho turatega otobisi tugiye gushiriza umunsi ngaho kwisigaye zihenda se esanse yarabonetse nubwo nta faranga rwose iby'ubu ni funga roho se gute karabaye shoferi arayishoye hagarika tuyirohemo murayirohemo utishyuye barabafunga nubwo nta faranga rwose turaza guteka umutwe babasohoye hanze se kubahirika muri bisi nitumara kugerayo nkore mu mufuka wiruke yego amabandi abajura barakumera nabi maze mwiruke inyuma mvuze induru ya bine bagufate
warigize umurwayi mu mwanya urajya kuvumba bagukubita Jugujuguno kwa muganga ngaba bisize urusenda Temperature iraje basangamo malaria utangiye kwirwaza muganga azanye igipimo basangamo 40 babuze icumbi karabaye ngo bigize abarwayi Jugujuguno kwa muganga ngaba bisize urusenda barwisize mu kanwa mu mazuru nangwa mu matwi iyo ni imitwe bamujyanye muri gereza muganga azanye igipimo basangamo 40 40 yahe ni imitwe wibye amafaranga y'abandi wanze kwishyura bisi baba icumbi karabaye babaye ibitanda kwirwaza tu babaye udushinge babaye n'utunini twaye fegisiyo nezego cyane ngango arakize bene ngango bibye byabiringi bene ngango n'abajura baboneje muri wateri amafiriti barariye abajura bayavanye tumaze kurya dufata ibituvangemo ubanyemo babanye mu rusenda bapfa ahubwo bagiye kwiba muri resitora noneho basobanyu baragowe ni bene ngango harya bene ngango ntabwo ari bene bigango ni bene ngango ngango se ntiyari umujura nawe urakoze cyane murabona rero ko abana bacu bateye imbere mu gucuranga ibintu bacuranga ni ibintu bizima kandi indirimbo za kera bari kumwe urasaba urasaba indirimbo yanjye sheri wawe gute uyu nguyu oya siki none ingegera ziraduteye kandi nkabangiye abapasi ndi kumwe nabo yego genda oje Anje ni umwe mu bana banshimishije urabyibuka mu 2022 ubwo sister yakoraga ubukwe ari umwe mu bana bari bahari wabonaga ukuntu yacuranga abantu ababyeyi babyishimiraga mu mukenyero so Anje ndagukunda subizi warakoze ariko hari indirimbo nshaka ko ucuranga iyi ndirimbo wigeze gucuranga turi kwa Makanyaga yego wanyeretse urukundo ako kangako reka tugashyiraho sha wowe se ko ari umufotobarere waje kuba umunyamuziki gute wanyeretse urukundo rurambuye nukuri naranyuze pe nubwo ntacyo nabuze ibanga ni iry'ababiri gerageza urukomeze rugwize impuhwe nicyo rubereyeho naruhariye igicumbi mu mutima ugukunda nta kizaruhungabanya uri mwiza uri igitego jeri uri mwiza uri igitego jeri
ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga jambo wambwiye turi twembi umuranda ryumva pe yandara icyizere gitubutse simvuze ndacecetse ariko izere ko turi kumwe kandi tuzahorana izere ko amahoro n'amakuba ibyo tuzabifatanya uri mwiza uri mwiza uri igitego uri mwiza uri igitego ubwitonzi n'ubwaneza nibyo bikuranga thank you Mike, give me ntabwo mic. byarangira ntamuhaye Give me noheli mic. thank you God bless you. Mwegerane dusoze. Yego ni urugendo online TV ndetse na Inside Rwanda Media. Nge nitwa Gakire Sam. Nta handi ushobora gusanga impano, nta handi ushobora gusanga talent detection cyangwa se kwakuvumbura impano. Sinzi nimba hari abandi ariko nimba bahari nabwo ni umugisha tuzadukorana, ariko natwe twizi ko ari ibyo dukora tubikunda kandi ari umuhamagaro wacu. Uyu munsi rero ni ikirori abantu benshi bagiye bampamagara bakambwira ngo babana n'abandi mutari kubona hano kuri screen, muraza kubona show zabo ndetse muraza kubona kambe ndetse kubivuga ni surprise. Ngiye kumena ibanga we Gaso turi gusoza. Ibyo ari byo byose umuntu wese uri hano wicaye hano hari uburyo yabonye bushobora kumufasha kuzagera ku nzozi ze. Tugendeye muri discipline, mbwira imigabo n'imigambi yawe cyangwa se vision yawe ni iyihe? Sam, ngiye vision yanjye no kwiga. Kwiga bijyana no gusenga. Kandi gusenga bijyana n'ibikorwa. Yego. Ntabwo uzajya haranga usenga icyumweru cyose urindiriye yuko ibintu bizikora. Ubuze ubwenge Imana iramureka. Yego. Nziga Imana izamfashiriza mu kwiga kwanjye. Yego. Uko niga niko Imana izamfasha. Noneho mu gihe amashuri yanjye azaba arangiye. Yego. Hari ibyo Imana yanditse nzakora. Yego. Kandi ibyo nje nifuza yuko nzaba wundi umupilote wa nyawe twari igisirikare cy'u Rwanda, Air Force. Ewan, ibyo uvuze bikugirirweho kandi Imana izabigufashemo. Twagiye Angel. Karame. Nawe mbwira kazoza kawe. Ngiye ndifuza nyine no kwiga. Ku mugani wa Gasogi nandi ujye kure bishaduje kandi kwiga byana no gusenga. Gusenga nibyo bya mbere. Kugira ngo nyine mbashe ngiye nyine mba nifuza nyine kuzaba umuganga. Hajya nyine ukajya utera abantu inshinge. Oya, nawe natera abantu inshinge. Hano nyine barwaye nk'abafasha nyine. Yego. Ndumva ari hari ubwoko bw'abaganga benshi urifuza kuba uyu muganga. Hari ndifuza umva buretse nyuma oya ndabizi Gaso yagize ubwoba. Yaragize ngo uzaba umuganga usiramura. Oya. Umva yarwita yiruka. Ako nyine nabyo nabikora nyine ndirukanka byararangiye. Reka ye. Ariko biri mu bintu. Ngiye nyine umuganga. Ikindi kintu nyine nifuza mba numva nyine ninkura mu bintu by'umuziki wanjye nyine bitewe namwe nyine n'umwunga mugenda mutamukanda subscribe kuri Urugendo Online TV. Mba numva nzashinga ikigo nyine ngafasha nk'abana batishoboye bano bose nyine. Uba wumva uzabafasha. Ego nyine nabo bakagira aho bava bakagira naho bagera. Ariko aba bana bose baranahari bari nahaba ushaka gusangira nabo bonani watubwira.
ukanasangira nabo ka gitari gahari ibyabamari byose bihari ibintu bigenda neza cyane Jano nawe mbwira nanjye ni ukwiga nkasenga ku buryo wari wiyirizaho yego ariko saa sita bigeze urarya oya iyo wiyirije urya byari saa sita wibeshya njya mu gitondo nkongera kurya ugaruka kwiyiriza kwawe yego urakaze he ngambwira rero ni ukwiga ntagira ubushobozi nkazafasha no mu rugo ubumva ushaka gufasha famiye yawe yego hari nk'ibintu ubona muri famiye ukabona bitagenda neza uvuga ati mbonye amafaranga ni nk'iki kintu ku ibintu rero iyo bivuze gutyo buri Imana ibireba bifite n'ahantu byanditse bizagende neza kandi Imana izagufashe mu rugendo rwawe ukigumva ko uri n'umuhanga ubu wa mbere uzirinda iki kujya mu ngeso mbi urugero nko kunywa inzoga ntuzakurikize bariya uri kubona bicaye hariya wowe komeza bariya nta vision bafite kunywa inzoga no kwiba n'ubujura n'ibiki byose yego okay rero nkuru Fabrice karame nyine nanjye numva nshaka gusenga cyane mwiga cyane then nkaba umushoramari nyine nshaka kuza umushoramari ugashora yawe mu bice man hari geno niyo mpamvu nge ndizera kandi nizera ko ari Imana ikora ubwo bavuga ngo hari Imana itanga ubugingo ntabwo yakubura amafaranga mu gihe bayizeye ibintu byose tubona kandi nta nubaruzi ko nukumeze nawe ariko nzaba ameze nguricyo Sam njya nibuka hari video njya mbona nambaye ibirenge nambaye imyenda acikaguritse ngana n'ukuntu ubu ngubu nsigaye nambara neza uvuga ati Mana warakoze kandi Sam nayenda gushima nyine kuri kimwe barakoze mu buzima bwanjye nyine ufite igice kinini mu buzima bwanjye aho mama badahari nyine nawe buhari kandi warakoze cyane okay thank you so much murakoze cyane ubu rero sasa tugiye gusoresha ko karirimbo kuri ko murabizi ko umuziki ni ikintu kigerekeza tukigendera reba wibuka nta kibazo Fabrice Mukamurenzi niyo nshaka nagenza amajoro imita naraye nagowetse nangoye indiho niriwe mbunga nambaraga mfiteyo umugaragu urukundo umugaragu urukundo gukunda nako bisa iyo ukunze ugukunda njyewe nyawasonkunda umuza ku mutima ngira nawe niba nkunda oya bimbwire mbimenyeyo zuba ry'umutima wanjye ntuzamemukire zuba ry'umutima wanjye ntuzamemukire nagariyo yewe reka amazina hari ibindi bintu mukobwa mwiza
Fabunene ngo iyo tamba hafi murengezi biramuca iyo mbamba hafi kuzimu meye kuzajya undwanirira kunesha no kwawe murengezi imigambi yawe si nk'iy'abantu imbaraga zawe murengezi banaramanutse ngikuzimu meye kuzajya undwanirira kunesha no kwawe murengezi imigambi yawe si nk'iy'abantu warakoze Imana imbaraga zawe si nk'izabo kuko ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe singiza ibidashoboka iyanjye buretse wama nshuti yanjye gasoje harya ni Mukamurenzi kanze gato ndagutamo we oya nshaka ko bikoreye imbere ya kamera reka uyu mwana na cyose turabikora nyine abantu nyine nari turabikora utangiye kubica ku ruhande oya naga kubica ku ruhande reka ubwo bwenge utangiye kuzana okay nari reka nyigucurangira uyiririmbe urakoze twagiye Mukamurenzi mukobwa mwiza igira hino nkuguyaguye nkugushe neza umbwira ibyo utoriza Murenzi mukobwa mwiza igira hino nkuguyaguye webare nyo yes Jano duhita tunasoza cyane mbere yuko Jana ririmba reka nshimire umuntu wese wabashe kudukurikira umuntu wese arebye ikiganiro kuva gitangiye kikasoza reka nkwifurize Noheli nziza n'umwaka mushya muhire ngira ngo Noheli yacu nuko tuyisoje Noheli yacu nuko biba byagenze nawe nizere ko aho uri kumwe n'umuryango wawe umeze neza cyane kangwa uri kwishimira impera z'umwaka nimba kandi bitameze neza cyane Imana hari uburyo ejo n'ejo bundi yabigenza Urugendo Online TV keep watching Uryiminze koko ni mibi ibabaza abakundana hanagura ayo marira mwana nkunda tuzabonana hari igihe ibi bizashira maze tukongera tukabonana tunezerewe mu byishimo byinshi mu munezero w'imitima yacu nzakuganirira uko ubishaka amahoro asaba iwacu burya iminsi koko ni mibi ibabaza abakundana
igihe ibi bizashira maze tukongera tukabonana tunezerewe mu byishimo byinshi mu munezero w'imitima yacu nzakuganirira uko ubishaka amahoro asaba iwacu burya iminsi koko ni mibi ibabaza abakundana anagura aya marira mwana nkunda tuzabonana. Thanks guys.